Ku buriri bwo mu rugo rutari urwabo, umugore wubatse yari aryamanye n'undi mugabo. Kubyuka byanze kuko batabashaga gutandukana. Umugabo yari ari hejuru y'umugore, umubiri ku wundi. Inzoka y'uruziramire yari ibizingiyeho ndetse ibatondagira. Uko bageragezaga kwinyagambura, niko yarushagaho kugira umujinya mwinshi ishaka kubarya. Abari aho bose bari bumiwe ndetse bafite ubwoba. Bamwe bafata amashusho, bamwe bavuga bati: "Ibi ni ibiki?" Abandi bati: "Iki nicyo cyabashobora." Mimi amajina naitwa Kanzele wa Mkukuto. Uyu mugabo yitwa Kanzere, ni umuturage wo muri kino cyaro cyabereyemo aya mahano, akaba n'umugabo w'uyu mugore wafashwe asambana n'undi mugabo. Yatubwiye ko yashakanye n'uyu mugore akiri muto cyane. Nyuma y'imyaka 3 gusa babana, banafitanye umwana w'umukobwa, nibwo yatangiye kumva inkuru mu mudugudu bavuga ko umugore we yamuca inyuma. Kanzere yahisemo kubaza umugore imbona nkubone niba koko ibyo bavuga ari ukuri. Umugore yabihakanye yivuye inyuma ndetse ararira. Abari aho bose batangaye cyane babonye ibibaye, bavuga ko ibyo uyu mugabo yabonye byari bihagije kumwemeza ko amagambo yari amaze iminsi yumva atari ibihuha, ndetse ko n'umutima we ukwiye kugira amahoro. Gusa kumenya ukuri si byo byamuhaye amahoro, kuko byamuteye ubwoba, yenda guhahamuka ubwo yabonaga ikiyoka kinini ku mugore we, nubwo byari ikimenyetso yari yarasabye. Twavuye aho ngaho tugitegereje ko umuganga afatanura abo bantu, ariko ubwo twamuvugishaga kuri telefoni yatubwiye ko barangije gufatanuka, ko icyamutindije ari uko yari agifite abantu benshi ari gufasha. Ku manywa y'ihangu, izuba riva, abantu bari mu mihanda, abandi bari mu kazi, nibwo induru yavuze ikwira hose, ituma abantu benshi bahindukira. Si induru isanzwe, ni induru y'umugore utabaza ivanze n'ijwi ry'umugabo ufite ubwoba bwinshi. Abaturanyi birutse bagana aho iyo nduru yavugiraga. Bakihagera bahasanze ibintu batigeze babona mu buzima bwabo. Ku buriri bwo mu rugo rutari urwabo, umugore wubatse yari aryamanye n'undi mugabo. Kubyuka byanze kuko batabashaga gutandukana. Umugabo yari ari hejuru y'umugore, umubiri ku wundi. Inzoka y'uruziramire yari ibizingiyeho ndetse ibatondagira. Uko bageragezaga kwinyagambura, niko yarushagaho kugira umujinya mwinshi ishaka kubarya. Abari aho bose bari bumiwe ndetse bafite ubwoba. Bamwe bafata amashusho, bamwe bavuga bati: "Ibi ni ibiki?" Abandi bati: "Iki nicyo cyabashobora." Mimi amajina naitwa Kanzele wa Mkukuto. Uyu mugabo yitwa Kanzere, ni umuturage wo muri kino cyaro cyabereyemo aya mahano, akaba n'umugabo w'uyu mugore wafashwe asambana n'undi mugabo. Yatubwiye ko yashakanye n'uyu mugore akiri muto cyane. Nyuma y'imyaka 3 gusa babana, banafitanye umwana w'umukobwa, nibwo yatangiye kumva inkuru mu mudugudu bavuga ko umugore we yamuca inyuma. Kanzere yahisemo kubaza umugore imbona nkubone niba koko ibyo bavuga ari ukuri. Umugore yabihakanye yivuye inyuma ndetse ararira, avuga ko yari amagambo y'abamwanga, amubwira ko atigeze amuca inyuma. Gusa inkuru yumvaga zakomezaga gutuma yumva adatuje muri we, ku buryo byatumye afata umwanzuro udasanzwe. Nikamweleza. Byarambabaje cyane, bituma mfata umwanzuro udasanzwe. Nabiganirije umusaza w'inshuti yanjye, nuko ndangira umugore utuye Kigombero, ambwira ko ari umuvuzi gakondo ukomeye, umupfumu uzi gufasha abantu babuze amahoro mu ngo zabo. Sinari nzi niba nkwiye kugana inzira nk'iyo, ariko umutima wanjye wari wuzuye urujijo. Nifuzaga ikimenyetso kitari amagambo. Nageze aho uwo mugore atuye, turaganira. Namubwiye ibibazo byanjye byose ntacyo nsigaje, mubwira ko mfite ubwoba bwo kubura umugore wanjye. Uwo mugore yarandebye, aranyitegereza cyane, arambaza ati: "Urifuza iki?" Namusubije ati: "Ndashaka kumenya niba koko ari ukuri cyangwa se niba atari ukuri. Niba ari ukuri, umpe ikimenyetso gifatika kitari amagambo." Yampaye imiti, ambwira ibyo ngomba gukora. Yambwiye ko nzayishyira ku muryango w'inzu yanjye, hanyuma nkikomereza gahunda zanjye zisanzwe, ati: "Ukuri kuzizana." Ngarutse mu rugo, nakoze ibyo yambwiye nta muntu ubizi. Umugore wanjye ntiyigeze amenya icyo nakoze. Nabishyize ku muryango nk'uko yabimbwiye, hanyuma nkomeza imirimo yanjye nk'ibisanzwe. Kanseri ntiyakundaga kuba mu rugo rwe, yari umuntu uhora azenguruka ashaka imibereho. Ibyo byatumye arushaho gushidikanya ku mugore we bitewe n'ibyakomezaga kuvugwa n'abaturage. Ntiharabuze aho aba, ntiharabuze ibibatunga, ariko umutima we mu by'ukuri ntiwari utuje. Umunsi umwe ku manywa y'ihangu, umugore yagiye mu rugo rw'umuturanyi. Umugabo yagiye gushaka imibereho nk'uko byari bisanzwe. Gusa mu kanya gato nk'ako guhumbya, ibintu byahinduye isura, ibyari ibyishimo bihinduka amarira. Abaturage bumvise induru itabaza, batahaye basanga ni wa mugore wa Kansere n'undi mugabo baryamanye, bafashwe n'inzoka, bafatanye batabasha kwinyagambura. Mu bantu benshi bari aho hari umusaza wari uzwiho kumenya iby'imigenzo. Yitegereje uko inzoka ibafashe, aravuga ati: "Ibi si impanuka, ahubwo uyu ni umuti." Bafashe umwanzuro wo guhamagara umugabo we, bamubwira ibyabaye, ari nabwo yaduhamagaye ngo natwe tujye kureba ibyabaye, tubyereke isi, kuko yumvaga ari ibisanzwe. Agikubita amaso umugore n'inzoka yari yabafashe, ubwoba bwamwishe. Mu gihunga cyinshi yahamagaye wa muganga wamuhaye umuti, amubwira ibibaye ndetse amubwira ibyo agomba gukora. Nuko atangira kumena amazi kuri ya nzoka, iratuza. Bategeka ko bagomba kubaterura bakabashyira hanze, bagategereza ibindi ari bubabwire. Abantu benshi bari bahuriye bumiwe ndetse bakubitwa n'inkuba na isoni zabishe kubera ibyari byababayeho. Mimi ndioa. Bibi yangu ambaye ni mtoto. Umugore wanjye tumaranye imyaka 3 gusa, twashakanye akiri muto cyane kuko murusha imyaka myinshi. Ubu dufitanye umwana umwe. Mu by'ukuri umugore wanjye ndamukunda ku buryo mutabyumva. Ntabwo nanjye nifuzaga ko byagera, ahubwo nuko amagambo numvaga yakomezaga gutuma numva ntatekanye muri njye. Kandi iyo ukunda umuntu ntuhita umucira urubanza kubera amagambo. Ubu ndacyari mu rujijo, ibi byawe biracyantunguye ndetse ndacyanafite ubwoba bwinshi. Hari ibyo ntaramenya, hari n'ibishobora gukurikira ntazi. Sinifuza gufata umwanzuro mwihutiye, sinifuza ko abantu bamucira urubanza mu mwanya wanjye. Icyo gukora ni njyewe ukizi kandi ndasaba igihe cyo kubitekerezaho. Ibi byose byanyigishije ikintu kimwe: iyo usabye ukuri, witegura kwakira igisubizo cyose kizaza. Hari abansabye nimero z'uyu mupfumu wamfashije. Mu by'ukuri yari yambujije gutanga amakuru yarambuye. Gusa nyuma y'ikiganiro ndamubaza niba mwebwe nazibaha nk'abanyamakuru, nabyemera nta kibazo ndazibaha. Abari aho bose batangaye cyane babonye ibibaye, bavuga ko ibyo uyu mugabo yabonye byari bihagije kumwemeza ko amagambo yari amaze iminsi yumva atari ibihuha, ndetse ko n'umutima we ukwiye kugira amahoro. Gusa kumenya ukuri sibyo byamuhaye amahoro, kuko byamuteye ubwoba, yenda guhahamuka ubwo yabonaga ikiyoka kinini ku mugore we, nubwo byari ikimenyetso yari yarasabye. Twavuye aho ngaho tugitegereje ko umuganga afatanura abo bantu, ariko ubwo twamuvugishaga kuri telefoni yatubwiye ko barangije gufatanuka, ko icyamutindije ari uko yari agifite abantu benshi ari gufasha. Nibyo koko, ni njye wafashije uwo mugabo. Yanganye ambwira ko umudamu we amuhemukira cyane, kimwe n'abandi bose bahemukira abo bashakanye, ari n'abasore n'inkumi bateretana, ugasanga umwe arahemukira undi, yamuriwe ibye arabimara, amutaho igihe. Abo bose ndabafasha, n'abandi bahemukirana mu bundi buryo butandukanye bw'ubuhemu, nabo ndabafasha mu gutanga ibihano. Rero ntabwo ibi nakoze ari we ndi kubyigiraho, n'ubundi nsanzwe mbikora, nkora n'ibindi bitandukanye, ababyeyi babuze urubyaro, abakobwa babuze abagabo, kugaruza ibyibwe, amashetani, abarwayi indwara zose za gakondo ndazivura. Rero ntabwo mfasha. Twashatse kuvugisha uyu mugabo dusanga telefone ye ntiriho, gusa mu nkuru ikurikira turamusura tumenye neza uko byagenze, turebe niba yanasubiranye n'umugore we. Iyi nkuru yasize isomo rikomeye mu mudugudu wa Mangandimu. Hari igihe gushaka ukuri bisaba ubutwari, ariko iyo kuje guhangana nako nabyo bisaba imbaraga. Kugeza ubu haracyari kare ngo avuge umwanzuro we wa nyuma. Hari abatekereza ko ashobora gutanga amahirwe ya kabiri, hari n'abumva ko ubu byahise birangira. Ariko icy'ingenzi ni uko ari we ugomba gufata umwanzuro, atari abantu bawumufatira. Iyi nkuru iratwigisha ko ibibazo byo mu rugo bidakemurwa no kubihisha cyangwa gushaka ibisubizo byihuse. Ese ari wowe wakora iki? Wakomeza kubana nawe kubw'urukundo n'umwana mufitanye, cyangwa wamureka? Andika igitekerezo cyawe hasi tuganire. Niba iyi nkuru igukoze ku mutima, kanda like, wisangize n'inshuti zawe. Ntukibagirwe gukanda subscribe ngo utazacikwa n'inkuru zikurikira. Dukomeze kubaka umuryango uvugisha ukuri kandi uharanira kubana neza no kugira ukuri mu ngo zacu.